muhaye kaze nanone ni Bass the Life TV. Wino amanya mwiza mumenyereye abageze ibiganiro bitandukanye. Umwe nangiye do hotel uyimuhwe. Kira nti yirubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese ukuntu mukomeza kubana natwe ukuntu mudushyigikira. Tugiye kureba hamwe ikigisho cyiza. Girango abagabo mu gihe agaciro ndetse n'abagore. Turarebera hamwe amayeri 10 abagabo bakoresha ngo bakurure abagore bubatse. Wowe unkurikira ushobora kuba ufite ikibazo cy'uko umugore wawe ubona ko arimo kugenda agenda ukabona uri kumubura umureba. Nagira nkubwire neza yuko hari ibintu ba wirengagiza mu rugo. Umugore rero yabibuze mu rugo akabona umugabo ubasha gukora bimwe muri byo abasha kumutwara rwose ureba. Niyo mpamvu rero ibi bintu ni ngombwa yuko umuntu abiha agaciro. Hari igihe umugore agenda atabiramutse uko yahuye n'umugabo ubasha kuba afite ukuntu amutwara wowe utamutwara wowe umufite. Niyo mpamvu rengira ngo ibintu bimwe agaciro. Turifashishije igitangazamakuru cya Psychology Perspective cyo kwa 16 z'ukwa 12 2022. Tugiye kurebera hamwe ibintu bigera ku 10 umugabo wese aho ava akagera abihe agaciro. Ndetse namwe bagore mwubatse mubihe agaciro kubera yuko hari igihe ibyo bintu biza wewe ukagira ngo nuko ari umuntu ushaka ko mubica uti gusa bisanzwe ariko nyamara ukazashiduka wa mukunze wamushyize amaranga mutima kandi atari yo gahunda wari ufite bitewe nuko ibyo akora bigenda bitandukana byihabya nibyo ubona mu rugo rwiwawe. Rero byose ni ukwitonda kandi mumenye neza ko kwinda biruta kwivuza. Ikintu cya mbere, abagore hafi ya bose aho bava bakagera bakunda umugabo ukunda kubashimira cyangwa se akabashimisha mu tundi dutandukanye, aho ama compliment atandukanye. Niba umugore avuze ikintu cyiza cyakoze ikintu cyiza akamushima, niba yambaye neza akabimubwira ko yambaye neza, nimba asa neza akamubwira yuko ari mwiza. Utuntu twose rwose dutuma amaranga mutima y'umugore azamuka. Umugabo ushaka kureshya umugore wubatse nibyo akora byambire. Warayiko abagore bakururwa nibyo bumva iyo umubwiye ibintu bimuryohera mu matwi nubwo byaba atari byo. Kubera yuko akenshi umuntu abatireba ukajya uvuga ibintu bitari byo bibasha kumukurura. Rero bagore mwitonde, umugabo nakubwira ibintu byinshi byiza cyane uzamenye yuko arimo kukureshya. Nawe rero utangire ufate ingamba. Ikintu cya kabiri, abagore aho bava bakagera bakunda umugabo ubakinisha. Bishatse kuvuga neza yuko umugore wubatse kugira ngo bamukurure nuko bamukinisha. Niyahura n'umugabo rero urimo kumukinisha bagaseka cyane bakajya mu nkuru rwose zisekeje bakabasha gukora utuntu rwose bakiruka bakagira gute bitangira gahoro gahoro. Kubera yuko akenshi umuntu agukinisha biba bisa nk'aho agufata nk'umuvandimwe ariko ubyibuka neza yuko uwo mugabo atari umuvandimwe wawe. Byanze bikunze ni ibintu mukinana nawe rwose n'uwo mugabo cyangwa se n'umusore, kuko ibi ntabwo bireba abagabo gusa n'abasore birabareba. Umusore nawe abasha kureshya umugore wubatse kubera yuko hari ikintu cyamukuruye kuri we, noneho bigatuma abasha kubana nawe ibihe byinshi bakajya baseka bagakina bigatuma rwose umugore atwarwa akava mubye akabasha kwibagirwa yuko afite n'umugabo ku ruhande. Rero abagabo, basore, bagore mwubatse muhe gaciro bino bintu kwinda biruta kwivuza. Ikintu cya gatatu noneho rero kuba abasha kumukorera ibintu bidasanzwe atabona mu rugo. Nimba bagir bari kumwe rwose yaba ari mu kazi bakora naho bari hose akabona neza yuko ari ahantu bahuriye bakishima abasha kubaha kumuha impano zidasanzwe mu bihe bidasanzwe niba ari mu minsi mikuru y'amavuko yiwe cyangwa n'ikindi kintu cyose abasha kumwibutsa akamuha impano. Nimba bari kumwe rwose bagiye kwicara akamukurura intebe, nimba bagiye kwinjira ahantu akamufungurira ngo yinjire, nimba bagiye mu modoka akamufungurira umuryango. Ibyo bintu abagabo benshi bubatse ntabwo bajya bakunda kubyitaho, baba bumva ari ibintu biraho nyine akenshi kuko umugore uba umufite aho ngaho baba bumva yuko rwose bihagije. Ariko utu tuntu rero iyo abonye umugabo ubikora wowe mugabo umufite utabikora
bituma yebona yuko utamukunda noneho amaranga mutima yiwe akagenda noneho ayagabanyamo kabiri akagira yaguhana aha uwundi kandi mwitonde umuntu utaruwa wakenci akora iyo bwabaga kugira ngo umukunde akora ibirenze by'umugabo mu rugo akora rero abagore badasobanutse nyine batazi neza yuko ibyo bintu umugabo abikora agira ngo abashe kubareshya abasha kushiduka bagiye nyine ikintu cyakatanu kuba abasha kumushimira intsinzi ageraho nimba abonye promotion mu kazi arabimushimira rwose akabimuhera n'impano nimba hari ikintu cyacyuje niba ari projet yakoragaho akabona neza yuko iyo projet yayigeze ku ntsinzi cyane cyane kurumva ko n'umuntu babaganira akamubwira ibyo yagezeho byanze bikunze akabinezererwa rwose bituma umugore arushaho rwose kumva amaranga mutima yiwe agenda amujyaho ubyibuke neza yuko uyu munsi ndimo ndakira abagabo n'abagore bari muri ibi bibazo nk'ibi abagabo rwose bafite abagore bavuga ngo babuze icyo babakorera ngo abagabo barimo barabatwara nta kintu rwose umugabo wunda kurusha icya kurusha n'izi strategy n'aya mayeri rwose abakurusha nta n'ikindi kandi noneho wowe ubasha no kumurusha yuko wowe umugore muhorana buri munsi rero niba abonye umugabo rimwe na rimwe akamukorera ibintu rwose umunsi bahuye nta wibagirwe umenye neza ko nyine uwo mugore uragenda umutakaza kandi namara kugukura amaranga mutima ayashyira ku wundi mugabo umugarura biraguye gatanu kumuganiriza neza rwose amwubaha bakaganira ibintu byinshi bitandukanye biryoheye amatwi kuganira kuri za movie cyangwa se amafilimi yagiye abona cyangwa babonye bakavugana ku bitabo basoma cyangwa se ibintu bigerekenye n'igikoni kuko ni ibintu abagore hafi ya benshi bakunda niyo mpamvu rero umugabo ushaka kureshya umugore runaka kandi wubatse abasha gukoresha ibi bintu kugira ngo amukurure neza rero urumva niba bafite ibintu baganiraho kandi byiza biryoheye amatwi umugore yumva kumva araguwe neza akumva aranezerewe imisemburo ya dopamine rwose ikazamuka ama stress yarafite yose akavaho bivuze ngo rero uyu mugabo yashirwa amukukanye n'ukwitonda rero gatandatu abagabo bakunda kureshya abagore bubatse bakunda kugira ibanga bivuze rero ngo ibyo bakora na byose uko bagana uko baseka na wundi muntu abari bubibwire rero umugore iyo yumva neza yuko na ibintu uvuga nta hantu abyumva biroroshye cyane kugira ngo akugirire ikizere noneho rero umwigarure mu buryo bworoshye ikintu cyose gituma umugore akwizera nuko ibyo muba mwavuze aba atabyumva handi bivuze rero ngo umugabo urimo kureshya umugore wubatse akenshi akunda no kugira ibanga karindwi ni umuntu utega amatwi abagore bakunda abagabo bazi gutega amatwi rero iyo umugabo ashaka kureshya umugore wubatse aba ari umuntu uzi kumutega amatwi ni umuntu abasha gutuza none umugore akamubwira ndetse n'amabanga atabwira uwo ari we wese abasha kuyamubwira rero nshuti zanjye mugabo wubatse ibi ni ibintu nima kukubwira kugira ngo umenye ibyo uzajya ukora ku buryo ki umugore abona ko nta wundi mugabo ukurenze rero ibi bintu byose ni kuvuga niba utabikora menya neza yuko mu buryo bumwe cyangwa ubundi nubwo bitaraba umugore wawe ashobora kumutwara nyine ikintu cya munani abagore aho bava bakagira bakunda umugabo utigira uwatariwe bivuze rero ngo abagabo bareshya abagore bagenda nkabo nyine nago abasha kwerekana ko ari umuntu ufite ibintu byinshi kandi ntabyo afite mbese ajyana umutima we abagore rero kuko ari abantu bari emotional iyo mbese bamaranga mutima iyo ukoze ku maranga mutima ye uko kumeze mbese ikikugize wowe kikaba aricyo kijya imbere kurenza ibintu byose ugenda umuratira umugore abasha kuza mu buryo bworoshye rero nshuti zanjye bagore mu nyumba namwe ibintu byose nimo kuvuga ni ibintu bituma umugabo azajya azabikora ujye umenya neza ko yakubengutswe yagukunze ashaka kugukurura nawe rero ufata ingamba z'ukuntu wabyikuramo kandi mu buryo bwiza utamusuzuguye icya cyenda abagabo bareshya abagore bubatse bazi neza yuko iyo umugore avuze oya ku bintu arimo kumusaba ntabwo bivuze yuko iyo oya izaguma niyo mpamvu babyakira rwose nk'aba gentlemen bakaba ari abana beza rwose ariko agakomeza agahatiriza kubera yuko uko amarangamutima nta mugore ushobora kuryamana n'umugabo adafitiye amarangamutima ikintu mukizirikane nta mugore n'umwe ahava akagera
ubasha kuryamana cyangwa ubasha gukuruka ku mugabo adafite amaranga mutima. Rero ibi ni bigaragaza neza yuko umugabo uzi neza yuko umugore yamuhakaniye abasha gukomeza gukora ibintu bizamura amaranga mutima bigatuma umugore igihe kimwe azabyemera. Rero nshuti zanjye Bagore, mumve neza yuko rwose kuvuga oya ku mugabo nta kintu bivuze, kandi mwibuke neza yuko abagabo bakunda challenge. Iyo akubwiye ugahituza wiruka nago bimuryohera nago bimukurura, ariko iyo wihagaze ukanga, uko kwanga niko gutuma umugabo arushaho uhatiriza gakora iyo bwabaga rwose kugeza igihe uzavuga yego. Rero mwitondere ibi bintu. Ikintu cyanyuma cyo cyacumi, abagabo bakunda kuba ari abana beza. Ku buryo ki niba ari umugabo usabye service umugore ati wamfasha iki kintu, wampa feva yiniyi, wankorera support mu bintu nk'ibi ngibi, rwose abagore barabikunda kubera ko abagabo babo batajya babasaba service runaka. Rero umugabo wundi yakubwiye ngo mpa service, umugore wahita yumva yuko umufitiye icyizere. Umugabo rero iyo umugore yamwumvishemo ko amwizera ko ari umushoboye kuba yamufasha, ibyo bintu biramukurura cyane. Rero izi ni trick rwose, izi ni tricks abagabo bakoresha bareshya abagore bubatse. Niyo mpamvu rero bagabo mwubatse, ibi bintu rero ni mwebwe mugomba kujya mubikoresha, kubera kuko kuntu ubikoresha ibi byose ni ibintu bizajya bituma umugore wawe kwiyumvamo kurushaho, kuyo nta wundi mugabo ushobora kumukurura. Ariko ibintu byose uko mbivuze uko ari icumi, nimba bidahari mu rugo rwawe, umenye neza yuko mu buryo bumwe cyangwa ubundi umugabo w'inkonkobotsi azaza amukurure amureshye, noneho uzashiduke amujyanye. Kandi buriya abagabo bakunda kumva neza banezejwe n'uko hari ikintu bakoze ku mugore runaka ufitwa n'undi mugabo, noneho bakabegereka yuko rwose bo bafite imbaraga kurusha uwo mugabo ufite uwo mugore. Rero rwose bagabo mubyitondere, hari mugabo uza akakwituma rwose akavuga turiya mugore ndamujyana kugira ngo akwereke neza yuko nta kintu ushoboye. Mwitondere rero ibi bintu, mujye mubasha kubikoresha kenshi mu rugo. Abagore ni abana beza, iyo umukinisha, iyo umwitaho ukamuha agaciro rwose, ukamugirira icyizere, mugaseka mugakina, n'ahandi hantu ashobora kujya. Ariko ibyo bintu byose iyo bitari mu rugo, hari abagabo bari mu rugo rwose ukabona ni ba bantu mbese ike abazi ko ari uko yahaha ibiryo. Nshuti yanjye, nta mugabo n'abandi bagabo bahaha ibiryo, ureka ubyumva. Kuba wahashye, kuba wamwambitse, kuba wakoze ibiki, ntabwo bihagije. Akeneye ibindi bintu bizamura amarangamutima. Kumuha ibyo ngibyo ibiryo, kumuha imyenda n'inkweto, ariko ntakubone ngo museke, muganire, mukine, mugire gute, ntabwo ibyo bihagije. Bivuze rero ngo undi mugabo we azaza amukinishe, amusetse, bagende mu muhanda gake gakeya, uzashiduka yamujyanye. Kandi mu gihe cyose amarangamutima yagiye ku mugabo, umugore rwose aba yiteguye ko yanamuryamije. Ikintu mu cyumbe kandi mu gihe agaciro. Ese hari ikindi kintu ushobora kuba wambwira mu byo navuze? Yake muri comments. Nimushya kwica no kura like na subscribe cyangwa se abone, kandi ukomeze gusangiza ibi byigisho inshuti n'abavandimwe. Yagiciro kubana namwe, kuko nanjye dufate uyu muhuye, naho ubutaha muri video ikurikira. Bye.